Hello guys, reka tujyane muri Stade Amahoro. Stade Amahoro umunsi wa mbere bafungura, tujya kureberamo match uko byari byifashe. Ndi umuntu winjiye kare cyane, kare kare cyane rwose bagifungura. Ubwo ntabwo ngera ku bantu nka 50 nibura bari bari muri stade pe! Mbere yanjye ninjira hari nka 20, n'abo nasanze muri stade bose aba mbere nka 50 nari mbarimo, nifuzaga kugeramo kare, nkareba stade uko imeze, buri kimwe cyose nkamenya uko gihagaze hakiri kare. Ndabanza nyinyuzamo amaso ndayireba, ndeba ubwiza, ndeba uburyo batwakira, ndeba umutekano uhari, mbona ibintu byose ni byiza cyane. Stade nabonaga ari zimwe z'i Burayi njya mbasha kureba ku ma TV, neza neza nabonaga.